Iye sibihe byiza kuri wo komeje gutega amatwi inkuru za Kamatoki TV ngenditse imana Jean Bosco ndakeka mumaze kunkunda muri benshi reka uyu mwanya rero tuwufate noneho twinjire muri politike hanze y'igihugu cy'u Rwanda Iran ndetse na Israeli intambara irarimbanije intambara imaze amasaha arenga atatu igihugu cya Iran ndetse n'igihugu cya Israeli bihanganye hapfuye abatari bakeya ndetse hahomba ibitari bikeya ariko mbere y'uko twinjira neza cyane mu ganiro cy'imirwano iri hagati ya Iran cyangwa se cy'intambara ikomeye cyane yatangiye hagati ya Iran na Israeli banza urebe ahanditse like uhakande byonyine ibyo bihesheje agaciro iyi video kugira ngo nabandi iyi video YouTube irusheho kuyibereka na kindi bituma tubasaba like ni byo ngibyo kugira ngo inkuru igere kure we kandi like rero nimba wishimiye inkuru ngugejejeho nibiba byiza na kandi subscribe ariko cyambere ni like reka komeze muri iki gitondo ibinyamakuru bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi binyamakuru bikorewe hirya no hino ku isi bya murandasi byerekeje kamera zabyo cyangwa se abanyamakuru babyo hagati y'igihugu cya Iran ndetse n'igihugu cya Israeli ni ibinyamakuru biri gucishaho live umurwano wa Israeli ndetse na Iran aho igihugu cya Iran cyazindukiye ku gisirikare cya Israeli ndetse igihugu cya Iran cyarashe ingabo za Israeli zitari nkeya cyataka military y'igihugu cya Israeli ndetse igisirikare cya Iran cyarashe cyane byimazeyo indege zose ku kibuga cy'indege za Israeli nagiye mbibona kuri video nimba utari wabibona ngira ngo wandikemo Iran na Israeli na kindi kirahita kiza amasaha yanga harahita haza intambara zabyo ibihugu cyangwa se binyamakuru biturusha ibikoresho byagiye byerekeza yo live ku buryo biri kuba neza gutya nawe ubibona hari abanyamakuru benshi rero n'ibinyamakuru bigiye bikomeye byagiye muri iyo mirwano cyangwa se biri gukamera iyo mirwano binyusa aho live kugira ngo ibashe kugaragara hirya no hino ku isi ni mu gihe hari hashize iminsi itari mikeya umwuka mubi na Ira wa Iran ndetse na Israeli ukomeza gututumba abantu babibonaga yuko hagati ya Israeli ndetse n'igihugu cya Iran byanze bikunze hagiye kuvuka intambara ikomeye nubwo atari ubwa mbere ibi bihugu bihanganye cyangwa se beef yabyo imaze igihe kirekire igihugu cya Iran ndetse na Israeli bifitanye beef n'urwango rukomeye cyane uyu munsi bikaba byatangiye imigwano ikomeye cyane banateganya kuvuga yuko itazahagarara mu gihe gitoya ibingibi bihungabanya gute ibindi bihugu byo ku isi cyangwa singaruka byagira ku bindi bihugu byo ku isi nibihe ubusesenguzi bwose turakomeza kugenda tubikora urwango rwa Iran ndetse na Israeli rwo rwakomotse hehe kugira ngo ubundi bibe byatangiye gufatanamo ibi byose bikomoka hehe n'iki cyate bino bihugu kwerura bigashyira imirwano hanze ngira ngo nibwo mu minsi yashize humvikanye mu perezida wapfuye ndetse ngira ngo hari amagambo yasohotse igihugu kimwe muri ibi ngibi kivuga yuko kitazihanganira ikindi none ubu ngubu koko byarangiye ibihugu byose bigiye muri bato nagiye mbona indege zo mu bwoko bwa Sukhoi nk'uko mukunda kubyita cyangwa se agacurama tuno tudege tutagira abapiloti tw'igihugu cya Iran uburyo izi ndege zagiye zirasa abasirikare b'igihugu cya Israeli uburyo iki gihugu cyarashwemo cyane misile nyinshi ndetse ikintu nabonye cyo nuko izi ndege ntago zibasiraga kurasa ahantu hari abaturage cyane ahubwo izi ndege zabanje kwataka bikomeye ikigo cya gisirikare n'ahabikwa intwaro ndetse zinarasa ibitwaro bikomeye cyane bya Israeli ubwo hagiye hagaragara nanone intwaro nyinshi zari zibitse mu nyanja nazo zitangira kuzamuka hejuru y'amazi zitegura intambara ikomeye cyane ni ibintu biri kuganisha ahantu habi rero yuko iyi ntambara ishobora kuba nini cyane mu masaha ari imbere ndetse ibinyamakuru byinshi bikaba biratangira gushyira hanze iby'iyi mirwano ngira ngo abenshi mureba amakuru muri bwaze kugendamo bibona ni intambara ikomeye cyane rero nakubye yuko
twebwe turi ikinyamakuru cyizewe gikora makuru ari update, amakuru ari kuba akokanya. Niyo mpamvu ya makuru uyumvise bwa mbere mbere y'abandi bose mu kanya abandi barayatangaza nyuma yacu. Rero wahisemo neza guhingukira hano, kanda subscribe ukandi like kugira ngo utaza gucikanwa n'andi makuru ndetse n'ubusesengutse bibwimbitse kuri aya makuru y'iyi nambara Israel ndetse na Iran. Nakubyiye ko inkomoko yabyo yose ndaza kuyibaha mu kanya mu gice cya kabiri, mbagezaho neza ukuntu bimeze. Rero nukanda subscribe cyangwa like uraba witeganyirije mu gihe ndaza gushyiraho video YouTube irahita gusharinga iyo video bitewe n'uburyo wakanze like. Rero ibindi mwanyandikira muri comment, mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.